FPR nta wayikiza kuko igomba kurimbuka. FPR na Kagame bigomba kurimbuka kuko niko bigenda iteka uko biteka uko systeme yubatse nuko buryo uko systeme yubatse binagenda uko izarangira ntabwo bigombera ko hari n'izintambara ziba cyangwa se nibindi ariko systeme uko yubatse niko bigera nuko bibagaragaza nuko izarangira ariga ntanye shamba buryo zibo zishobora gutera igihugu ngo zikureho ishyaka riri ku butegetsi igihe ari ishyaka koko rihamye ntaryo ntabyo kuko inyeshyamba zirwana kubera impamvu inyeshyamba zibaho kubera impamvu abantu bazijyamo kubera impamvu niba hari ubuzima bubi nubwo inyeshyamba nubwo mwishyamba mwishyamba ntibakaraba ijya umuntu ashobora kubara ukwezi atakarabye mwishyamba ntihaba amazi meza mwishyamba umuntu akora akazi gakomeye cyane cyane ndetse cyane mwishyamba ushobora kumara iminsi itatu utararyama nibura ngo uryame amasaha atanu. Yes. Nubuzima bugoye cyane kuba inyeshyamba. Mu nyeshyamba ushobora kumara icyumweru cy'umweru bibiri utarari ikintu bita uyu munyu wo kurya. Uyu munyu usanzwe n'igikuru cyangwa se umunyu w'inka ukawubura. Mu ishyamba ni ahantu ubaho ukagira ikariso ikarwara inda ukayivanamo ukayijugunya ugasigara wambaye ipantaro y'ikibuno. Nuko mu ishyamba ni ahantu ushobora kubaho amasugi saa gucikana ibirenge bigashya uruhu rwo hejuru rukavaho ku buryo ubusenga ngo wagukuramo bote ni ahantu wiyeranja ugafata akaboko k'igishati cya shaje cyangwa se igipira ukagaca ukagahina neza ukakambara nk'isogisi nta n'ahantu udafite ubuvuzi bundi ushobora kwicwa n'indwara rwose isanzwe kubera ko nta buvuzi buhari. So rero iyo abantu rero bajya mu nyeshyamba iyo ubutegetsi rero buteye nabi bukageza ubwo abantu nyuma y'imyaka 20 buriho bakijya mu ishyamba ese hari ga imitwe yose mwumva ngo Kagame avuga ngo uramurwanya none se akunda gukoresha ngo interahamwe interahamwe ntamwe mujye mushyira muri rujike none se ubu interahamwe ziracyariho ntabakiriho baba bakiriho se bati niba ari abantu bari bafite imyaka 20 nyuma y'imyaka 20 na hafi 30 se urumva se ninde se waba ukiriho ntawe ukiriho ntawe abo ntibakiriho ni abantu bava mu Rwanda ubuze nakubwira amazina y'abantu bavuye mu Rwanda gutabara bavuye mu bakaminuza n'amasegonderi bajya mu ishyamba ntabwo bagira umubare n'ubu ngubu baracyajyayo n'iziro kitema zikorerwa mu Rwanda. So ibyo rero niba abantu hari n'abajyayo ahubwo nuko nta inzira zidafunguwe n'abanyarwanda baba badafite amakuru ndetse n'imitwe y'inyeshyamba ikaba idafite capacity yo guterena abantu benshi yo kumento n'abasirikare benshi wabona neza icyo Kagame yabona neza ko yabona neza ibyo ari byo. So regime nk'izi rero zidashobora kumento n'abaturage zibwo buzima zigomba gusenyuka ku buryo bumwe cyangwa se ubundi. So ndabasuhuje mu nyiragatima cy'impinduramatwara n'inshuti yanyu kamarade ku itariki ya 20 z'ukwa kabiri 2023 reka mpere cyane kuri mwe muri Kigali mu Rwanda ndabakunda kandi ndabazirikana abari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo fakture mwishyura na hazaza h'igihugu ndetse na rubanda muri rusange. So rero reka nsuze bari muri Congo Brazzaville, Uganda, Kenya na Tanzania ndetse no mu Burundi. Ahantu hose muri ahantu hatandukanye reka nsuze bari muri Afurika yose nge muri Europe, mu gihagatima cy'impinduramatwara nge muri Australia, Canada ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu munsi ndihuta ngo nshunguze uburyo umwete tuganire kuri ikintu. FPR ntabwo kurimbuka kwayo ntabwo byakwirindwa. So ibyo rero yubatse ku buryo igomba kurimbuka. FPR yubatse ku buryo igomba kurimbuka. Ariga FPR numari ntabwo ari ukuvuga ngo nukwisebye cyangwa se n'iki, ariko ntabwo ari ishyaka rya politiki. Ni ishyaka n'abantu babayeho, ni ishyaka ryabaye icyo kuzi ryigeze kuba ishyaka rigirana n'indagashiro z'ishyaka, hazamo n'abantu batandukanye, ariko ibyo babikora babeshya. Babikora mu kwereka, bubatse ishyaka rya mawonesho, icyo byo kwereka abantu. Ariko bafite akantu kanu wayo
cyangwa se agatima k'imbere kabaheza nguni y'abatutsi supre bafite bumva ko jasi abatutsi bagomba kuruta abandi bantu baruta abandi bantu muri Afrika baruta abandi birabura bagenzi babo bese bafite bya bindi karasi yababwiye umusenyeri karasi yababwiye cyangwa se n'abandi babandi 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 nuza babandi babakoroni baje babashimangira mu ngo abatutsi ngo muri bitangaza ngo ngo abandi ngo utundi bicucu ibintu yibyo mbese n'abantu batabanyabwenge buke ku rwego rundi bavangura abana b'u Rwanda noneho bakumva ko tishinikeze zabaho no kubatekesha igisuti uvuze tukamwica kuri rwirengero ibintu nkibyo murabizi FPR kuva kuva FPR gifashe ubutegetsi ibintu ikintu seti n'abagenzi be n'abandi bari mu nteko bari muri bari bagize leta bari bishi y'ubumwe mwabonye ko bakire izinze baravuga bati Kagame ingotanyi ingabo zawe ziri kwica abantu abamaze abantu Kagame ati na numvise nabahambira bose icyo koze biri abavuga byari ibintu bikomeye ntabwo ubutegetsi bushobora kubaho bwica abana babo ntabwo byashoboka nuko ibi bintu bita impfu urupfu burana ikintu gikomeye urupfu rusiga inzigo kandi inzigo y'urupfu iragenda ikaramba ikaramba ikarandaranda mu bisekuru byinshi umuntu rero wese wibwira ko ashaka gutegeka igihugu agomba kubaza neza ko ibyo ari ibintu biri dangerous ibyo ni ibintu biri very dangerous ku just kwica abantu mu gihugu aho ngabo rero nta Kagame hari n'ibyo tazi n'abana bose bajya mu mashyamba ntugire ngo ni ikindi n'umwana wabonye uboshye se ukamuboha nta kintu muhora akabona utwaye mukuru we ukaza ukica imiryango yabo aho bana nibo bajya mu mashyamba n'uyu munsi nibo banakurwanya nibo bajya mu matangazamakuru aho nabo ngavuko nta kindi umwana yakuranye umutwe keretse guhora ibyo rero ntabwo ubutegetsi buguma kwica witekereza uratekereza ko abana barashide utekereza ko hari ndake kimwe baza kunda FPR nababibonye n'abari hanze nuko bafite ubwoba urafata abantu ukabakenesha ugafata ibyiza byose by'igihugu ukabyikubira ukumva se bizagenda bite so mu by'ukuri FPR igomba gutsindwa ibyo mbivuze kuko mpera ko FPR igomba gutsindwa kuko ntabwo ifite ahandi fata ntabwo ifite abaturage kandi ubwo ifite n'amahanga ikintu cyo nashaka biri ntabwo ifite ibyo mbivuze kwerekana ko ntabwo ifite abaturage nabi kandi nangwe murabibona dushobora gufata ibyiza by'igihugu byose ngo byikubire wibwire ko hari ukundi bizagenda ntako ninakereka cyavanye ingoma ya cyami ari cyavanye ingoma ya cyami nuko ingoma ya cyami yafashe ibintu byose irabyikubira abanyarwanda bati dukeneye demokarasi umwami agumeho ariko nyine tugire agendere ku itegeko nshinga niko naho abandi byaba biri kugenda na hano kimwe mu byatumye buriya ubwami bwo mu Burayi usurvivinga cyangwa se burokoka nuko bwamenye igihe kandi bw'abanyaburayi nk'abwongereza ububiligi za Sweden cyangwa se ibihugu byose birahugu byose byo muri Scandinavia buranimo ni ibihugu by'abami nk'ibihugu bigifite abami ariko umwami ni mawone umwami ni seremoniyo umwami ni wo gukunda no mu mihango just kwakira abambasaderi ibintu nk'ibyo mbese ariko ntashaka kwivanga muri politiki na gato arabizi ko akantu gato umwami yakora muri biriya bihugu ubwami bahita babuhirika direkta abaturage bahita babuhirika ubwami direkta nta n'ubwamara n'iminota ibiri nta n'abasirikare bamukiza nta washobora kumurengera akora ku buryo rero ashimisha abaturage be ibyo rero Kagame ubwami bw'u Rwanda ntabwo bwigeze bushobora ahubwo bagumye bategura imitwe y'abicanyi nuko nyine bafata urukerereza rw'abatwa bati barugira urukerereza rwa Rwabugiri uruye kimwe ngo buramubwira mu gihe cya Rwabugiri habaga umutwe ngo witwaga urukerereza buriya bari rwarugizwe n'abatwa bari abantu babicanye cyane batumaga kumena amaraso y'abantu benshi so ndibuka bica Rwabugiri igeze yica umwami wa ntuza wa mu bushubi n'insoro n'umuryango we amwica n'umuryango umugore n'abana bose umuryango wa nsoro arawutsemba n'abatwa mu rukerereza bawisha ariko nyine bari bazanye n'umugabo witwa Kabaka uretse ko nyine nawe Rwabugiri yaje kumutanga bwa nyuma igihe yari yarwaye avuga ko umuzimu wa nsoro ashobora kuba wamuteye bazana Kabaka nawe aramutanga aricwa kandi mu by'ukuri yarishwe ku mateka ya Rwabugiri so ariko nyine ibyo noneho bumva ko uwa mutwe w'urukerereza ugomba gukora nk'uko wakoraga mu gihe cya Rwabugiri
batangira guhiga abantu bavugaga iby'uburenganzira bw'abantu. So abaturage bacyavuga bati noneho ubigira ubwoto byo bwoti cyangwa se n'abarideri bariho bati umwami ntawe nta nubwo tukimushaka, turashaka demokarasi. So kandi ubwami bwashoboka kuba bwarasurvivinze iyo bugira abantu babutekerereza. Na FPR rero nta hantu bitaniye nahangaha. Iyo ufashe ubutegetsi ukibwira kuzakandamiza umuturage forever, uba wibeshya cyane. Ibyo ntabwo byashoboka, ntabwo byashoboka. Ubundi igihugu kigomba kubaho kirinda kugira umwanzi w'imbere. Umwanzi w'imbere bugenda uko abaturage barwana ku giti cyabo. Umwanzi w'imbere aragoye cyane, ntawe ushobora kumusurviving. Kwibwira ko abaturage babishe ngo bahunze ngo uyu munsi turimo turibuka Kizito muri iyi minsi, ubuze kwica Kizito byakemuye iki mu by'ukuri? Nka FPR yungutse kwica Kizito byayongereye abanzi ewa n'abayikundaga barayanga. Ubuze utwice, ubuze utekereza kwica ntuza kwica kwica uyu mugabo ntwari byungura iki? Nta na kimwe bifashije gufunga cyuma, nta kintu byagukururiye abanzi kuruta Kizito. Turamwizihiza kuruta igihe cyose. Niyo aza kubaho ntiyari kuzigera agira iyi six afite ubungubu. Kandi yahise yerekana ko icyo arwanira ko nicyo icyo abantu bavuga nibyo. Niza arigaza opposition muvuga cyangwa se abantu bavuga kamirirwa rira niwe uzifasha. So ubwo rero nanavuze ko umwanzi w'imbere, the inner enemy, arakomeye cyane. Haba imbere udafite abaturage nta ntambara ushobora kurwana. Hanze none iyo tugeze hanze aggressivity ya Kagame. Kagame yakoresheje CIA cyangwa se ubudasibwa bw'Amerika gukorera hanze, kandi niko gukoresha abaturage. Kagame yamfite ni wasimbuye mu butukura mwanya wo kuneka cyangwa se no gukorera CIA n'ibihugu by'Abongereza n'ibiki byose za MI6 hano muri Afurika, kuneka abandi bayobozi ba Afurika no gutanga abasirikare nk'abacanshuraho bikenewe hose. Ibyo rero ibyo bari abagabo uko bakoresha umuntu bamukoresha mu gihe runaka cyane, bamukoresha mu gihe runaka akagenda bagakoresha undi. Ntabwo bashobora kuguma kumukoresha iteka, kuko bimaze kugaragara no mu karere bimaze kugaragara yuko bamukoresha. Ntabwo bashobora kumukoresha iteka, ntabwo kuko bifuza ko umuntu bakoresha cyangwa se umuntu bahaye ubutegetsi nawe wundi nawe bagakoresha mugenzi we ariko wakavaho akajya wundi, cyane iyo bigeze ku butegetsi kugira ngo habe mu gihugu habe stabilite. Kuri none bakanagerageza kuko umuntu nibura agira akantu agerageza gutanga ubwisanzure mu gihugu cye, nibura kugira ngo ashobore kuramba atananduza izina ryabo. Rero ntibyashoboka. Ntabwo nabo Abanyamerika ubwo ntibazashobora kumukoresha n'ibihugu bya West, ntabwo bashobora kugumya kumukoresha. Kuko Kagame uko agenda ajya kuguma ku butegetsi bigenda bimushyira mu makosa menshi. Nta kandi ibihugu bigira burya bigira intere, ntabwo bigira inshuti. Ntabwo mu by'ukuri ntabwo Ubwongereza n'inshuti ya Kagame. Icyo bukeneye inshuti y'Ubwongereza ni icyo bukeneye muri Kagame, ntabwo Abanyamerika inshuti ya Kagame. So icyo gihe bakora ni uko bamukoresha. So ibyo rero igihe cyose Kagame uko azagenda yanduza bazagenda bamuvaho ni direct, niko politiki ikorwa. Nta muntu n'umwe mugimwa mu mahame ya politiki burya nta muntu n'umwe ntukishingikirize umunyantege nke cyangwa se umunyagahinda, kuko icyo gihe nawe ubwawe nurangaraza akagusiga. Ibi rero Kagame ntabwo abibona. Noneho tugigarutse mu karere, urabona ntabwo agira inshuti mu karere. Mu by'ukuri Tanzania bo baracecetse, ariko nawe urabona ko mu bantu na Tanzania uri wase ushingiye ku bantu, nta cyizere cyaka ari kimufitiye. Uganda nubwo bimeze kuriya ibyo birazwi ko Museveni ashaka regime change i Kigali. Buretse ko icyo Museveni akeneye ni ugushyiraho undi umuntu w'umugaragu we wamwumvira, ariko ntabwo Kagame ntabwo ashobora kongera gufatanya cyangwa se gufatanya na Kagame za ntambara bafatanyaga kera. Sadisa ba muri Ethiopia mwivuga mwibuka ko ngo indege ze ngo yagoshaka kugura indege z'indwanyi zishobora kuba muri akazishira muri Ethiopia, akaba ariho zikorera kubona igihugu kinini abasirikare bashobora kwitorezamo n'ibiki byose. Noneho wenda akazageza kuzirwanisha ariyo ziturutse kubera ko kiriya gihugu cy'iwacu n'igitoya nta kintu yazikoreshamo, ntabwo yabona ko ntizabona ko zikorera muri kiriya gihugu. Ndavuga izi ndege ziri Panasonic cyangwa se izi ndege zifite umuzinzi za Migi cyangwa se n'izindi za Rafale cyangwa se
za F-16. So ibyo rero Kagame we nta ubu muri Ethiopia ntabwo bavuze ngo ngo yitwara nk'intare kandi ari injangwe muri Ethiopia bavuga ngo ikitwara nk'intare kandi ni injangwe barabizi ko ni injangwe injangwe subundi injangwe mu bizu byari ngo injangwe injangwe no akantu kakaja ka justice ariko kirwo kikweze ibintu kagama FPR ugahe doomed to fail uko nta nabantu igira bayitekerereza ntabo politiki mpuzamahanga urajya gukoreta mu Burundi ejobundi bari muri Tanzania Uganda urarira ikongurarira amaze kuba nka wa mwana muri se uzi ko n'umuntu ushobora n'umuntu ko gushaka kugambirira kugirira neza ubutegetsi bwa Kigali uzi ko n'abantu batamukondana kubera ko bamenyereye ko Kagame ahorarira kindi gikomeye ngarwe wenda aho ngaho ni mu karere ariko n'ubwo yo mpuzamahanga Amerika n'uwanyereza cyo Kagame azahagira hababere Biden cyo bita umuzigo kun nta muntu nuko abanyarwanda gusabarangaye ariko nta muntu zimira kwikugaga muko uko azanyere guma ku butegetsi azanyereje abantu benshi cyane ejo bizamusunikira no kwica abantu benshi ibyo rero nta muntu uzaba ku ruhandirwe igisigaye twe nuko umenya ngo twabigenza dutse niyo mpamvu ugiye mpamagarira abantu tukuza tukarwana intambara y'impinduramatwara ibyo bitagerira kugira ngo ibintu tubyifatire mu maboko ibintu tubyifatire mu maboko tubiganireho tubiganireho niyo ntambara tuyibemo tunayiyobore kugira ngo tuzabashe kuyobora na butikamo tuzabashe no kuba duhari ibintu birangira none twifatire ibyemezo twishireho ubutegetsi butubereye kuko gutsiriro kwa Kagame ibyo ntabwo mukwiye kuba mubishidikanya ntabwo ubutegetsi bwa Kagame bushobora kubaho uko buteye norumaruma ntibyashoboka ariko nyine nitutaranga abaturage ntibarangara ntibaze ngo tube mu ntambara zagirira abaturage ngo twebwe ari two dufate ubutegetsi twishyire ubutegetsi butubereye tuzarisika kubona undi mutegetsi umeze nk'agabo cyangwa se uri wose cyangwa se uri namubi cyane kuruta Kagame kubera ko tudafitemo imbaraga ntabwo tubifite kuko kubera ko tudabifitemo iki tudafite tutabirimo tutazi biba niyo mpamvu bisaba ngo abaturage babe bahari igihe cyose tube duhari twebwe kugira ngo dushobore kwifatira ibyemezo ndetse dushobore no kwikorera ibyo dukeneye kwikorera ubyukuri rero sore ubyukuri rero nuko situation yifashe situation nuko nta Kagame ntashobora gutsinda cyambere cyo nibi yishinkiriza mu by'imbaraga n'intambara ntabwo ashobora nta nubwo ashobora kurwara intambara Kagame ntashobora kurwara intambara y'umwaka cyangwa imyakire ibyo wakora byose nta economically ntushobora kurwara intambara y'imyaka ibiri intambara iri intense nubwo kiragerega Kagame rwana zira ntambara zose mwumva za avantiri ibihugu za Amerika zamusunikiraga amasasu nk'imvura za Uganda za bose ibihugu byose byaratwereraga iki byose amafaranga yisukaga Kigali cyane ngo bagiye gufasha ngo bacitse ku icumu n'ibiki byose ibyo byose yabushizaga bushira mu ntambara kandi ngo kwira ntambara y'isiteri intambwe yagiye atinze icyo bita momentum cyangwa se igenda nk'uko yayitekereje ahita afata ubutegetsi ahita asahura ibintu byinshi ku buryo yari afite za diamant n'ibiki byose yagurishije ku masoko akabona amadevize akagura intwara akagura iki ariko ngubu ntabyo afite hari ari kurwanira se ari kwakura iki indiye ko zimara so buri kanya abaturage ko bameze magabo ko bafite intwaro nta kintu arimo arahakura economically agiye gutsindwa abapolisi batangiye kwihemba n'abasirikare ejo bundi baratangira kwihemba nawe yatangiye kwihemba mu mabanki y'abaturage ubwo se n'ubwo bizamara igihe kingana iki igisigaye ni ukugira ngo twebwe nk'abaturage tumenye gusoma ibihe tumenye ko aho tugomba guhagarara noneho twange ko nyuma ya FPR ibigi bizasubira hazongera kugira ikintu kimeze nka FPR so mu by'ukuri FPR is doomed to fail nta wabitangira urebye yewe no mu gisirikare ntabwo nagiye mu nzego z'umutekano ze n'abantu barahonga aho bayobojwe inkori n'ababwiye ngo nta chain of command bagira chief wese cyangwa se umuyobozi wa Air Force ntashobora kuba agomba kuba ari umwanzi wa Air Force w'umuyobozi wa none se umuyobozi wa Land Forces ingabo zibona ku butaka nta bahurira n'umuyobozi wa Special Forces
ni abantu gusa bari aho ngaho Kagame appointing just kubera ko bafitanye utuntu tw'udusano baziranye n'umugore we hey nta n'ushobora gutanga igitekerezo bose icyo bavuga ni ndiyafande abayobozi bari mu nteko nta ni ibintu biraho gusa kwirwa bamuramya akakirwa akora ibintu abanywa n'ijoro ntaryame na stroke yamuhitana nta butegetsi buriho mu Rwanda nta butegetsi buriho ni ikintu umuntu wafashe ibintu abantu bubatse harega birano bya FPR nubwo byabeho abagabo babyubatse mu buke ko abenshi ntibakiriho Kagame yahinze mu budehe abireme uko bishatse abyidoderaho ubundi ibintu bitagira inzego ibintu bitagira inzego bikoreramo ntabwo bishobora ku surviving ubwabyo sibyo rero mu byukuri Kagame we ari mu marembera ariko ko byagenda kose aracyafite ubushobozi bwo go kurwana survival bwo ntabwo buryo umuntu ahitamo arimbuka ubutegetsi n'ubutegetsi ntabwo ashobora guhita arimbuka gutyo gusa ariko mu byukuri buri doomed to fail uyu munsi cyangwa ejo ariko nyine birasanga twebwe abaturage tumenye kusoma ibihe natwe twiyoruganize tumusunike kandi strategicale noneho twungabana mu Rwanda ikindi kwitegura gufata ubutegetsi kugira ngo twitorere abategetsi murakoze cyane ndabashimiye ni inshuti yanyu kamarade.